ikaze bakunzi ba Impinga TV aho muri mu bice bigiye bitandukanye cyane mwamudukurikiye rero nizere ko mwamaze gukora subscribe nimba utarabikora wahita ubikora uyu munsi ugakora no kukazogera kugira ngo igihe cyose dushyizeho video ihita wakira ubutumwa bugufi bukumenyesha yuko hari video imaze kugeraho hanyuma rero Mayikaze Issa Noel urakoze cyane Gilbert Mayikaze kandi Danny Stevenson urakoze cyane Gilbert Mayikaze mwese tugiye kubana namwe muri iki kiganiro tugiye kugaruka ku ngaruka twavuga yuko zakomeje kugenda ari nyinshi cyane zatewe na COVID-19 yaba mu Rwanda ndetse no hanze ariko reka turivugira mu Rwanda aho turi buze kureba ngo ibitaramo bisanzwe biba mu byukuri byari bisanzwe bimariye iki abahanzi n'amakorali babikora ese ubundi gihombo ni ikihe nabyo turaza kuba tubireba mu buryo runaka ariko reka tubanze turebe Issa ubundi mu byukuri yo turebye intego y'ibitaramo kenshi kugira ngo tuze kureba ngo se hari igihombo bahombye cyane cyane ko bishingira ku ntego baba bafite ubundi intego z'ibiterane zakagombye kuba ari izihe igihombo kiraba hehe akenshi wenda ndavuga intego zabonagiye wenda nakira mu byerekeye n'ibiganiro bavuga bati intego y'igiterane cyacu ni yes ndavuga intego z'ibigaragara bitangazwa kuko tureba abantu bareba kubigaragara wenda umubusesenguzi niho dushobora kureba ise koko intego ubundi zakagombye kuba arizi intego rero zigaragara nuko ni ibiterane bigamije ivuga butumwa bavuga kandi ko intego z'ibitaramo ni ibitaramo biba bigamije kulonshinga imizingo y'amalbumu yabo ajya atandukanye navuga ko ni zimwe mu ntego nyamukuru ngenda mbona ziba zigamije muri ibitaramo hari uku muri album ndetse nivuga butumwa za album nyine ziri mu ndirimbo cyangwa se ibiterane nanone by'amavuna bagakora ibitaramo by'amavuna korali kajya kuvuna ahantu runaka gutangira ku idini cyangwa kwitorero runaka ndetse na fundraising n'ibitaramo biba bigamije fundraising kugira ngo umuhanzi runaka bajye kugura ibicurangisho bya muzika cyangwa ibikoresho bya muzika cyangwa se umuhanzi runaka bamufashe gutera imbere ari umuhanzi wabiteguye ngo ndi kuvuga ku bahanzi n'amakorali wenda ikindi twakongeramo wenda imwe mu bitaramo byinshi byagiye bitegurwa ni ibitaramo by'amashimwe aho igikorali runaka imaze kugera ku byugo runaka irashaka gushima Imana reka none turebe muri iki gihe ibitaramo ntabwo biri kubaho turebe ku nyungu ku gihombo ku baririmbyi n'amakorali ndetse wenda no ku bakristo basanzwe babyitabira ese koko mu by'ukuri hari igihombo Daniel ubona reka mbivuge mu buryo bubiri ubwa mbere ibi bitaramo mbere ya COVID itarabaho n'ubundi byari bifitiye inyungu bamwe abandi ari igihombo kuko hari abantu benshi bifuzaga kujya mu bitaramo badafite uko babijyamo kubera ko babuze uko bishyura nk'uwo muntu rero kuba uyu munsi COVID iriho no kubitarabaho kuba igitaramo byabaho bitabaho we ntacyo bimubwiye kuko n'ubundi n'igihe COVID itarayabayeho ngo bafunge insengero we yari mu navuga yari amanjiriwe kuko yari adafite uburyo ajya muri ibyo bitaramo icya kabiri ibitaramo byabagaho mu gihe cy'ubwisanzure bwo kujya mu materaniro ntabwo ibyinshi reka tuvuge ko 99% bitari impemburo z'umutima cyangwa byari bigamije wenda kuba byakubaka abantu mu buryo bw'umwuka kuko ibyinshi byabaga icya mbere umuntu ateguye igihangano kubera kugira ngo amenyekane azamure izina cyangwa ashyire hanze albumu agaragare abone amafaranga cyangwa agaragaze ko hari ikindi kintu agezeho ariko mukuri muri urwo rwego usanga ugasanga ntacyo bimariye ivugabutumwa ikindi impamvu biriya bitaramo byose byajyaga bibaho kuriya bikaba na byinshi cyane tubanze turebe ese nta bahanzi batazwi ariko bazi kuririmba neza bafite n'amavuta ariko bashoboraga kuba bakora igitaramo kikinjiramo abantu 20 niba bwari ukujya kumva ubutumwa imana yatanze kujya kumva ubutumwa bw'abantu bamaze kubaka amazina ba kanaka cyangwa yatanze ku butumwa ku muntu uwo ari we wese uzavuga kristo impamvu nabyo byarimo ikintu gikomeye cyihishe inyuma y'icyitwa kuvuga kuramya no guhimbaza ariko bifite ikindi kintu ni uko hajogorwaga abajya mu bitaramo abagomba kwitabira igitaramo cya runaka n'abatagomba kucyitabira cyangwa hakaboneka n'undi ushobora gukora igitaramo agakubita imbaga yuzuye itsinda korali n'ibintu nk'ibyo ni uko byabaga bifite wa mwuka ugenda ukomeza uherekeza ariko abantu tukagomeza kuba mu bintu ngo tugiye gufashwa tugiye kureba kandi mukora atari ugufashwa ahubwo hari n'abaravamo bahenebereye
ese mu byukuri ntibyaba bivuze yuko ahari ahubwo noneho byaba bisa nk'ibi iyi covid ku byo bitaramo bitari kubaho ahubwo abantu bari buze gusubiza amaso nyuma bakareba ubundi biri abitaramo mu byukuri byari bimariye iki ababyitabira cyangwa se byari binamariye iki kuko biragaragara ko nta gihombo kidasanzwe kiri buze kugaragara ku manzi ndetse no ku makora ese noneho ntibize kuba nko gukora ku maso y'abantu bakabona ko kwitabira ibitaramo no kutabyitabira wenda nta gihombo kirimo mu bigaragara ndetse cyane twanavuka umuntu wese abona iyi covid irigisha buri muntu umuntu utari gukuremo amasomo nta handi azigira kuko mu buryo bw'umubiri n'uburyo bw'umwuka ariga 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 kuko ubu hari abantu bari bamaze iminsi bafatwa mwana wanjye my son my daughter ibiki n'ibiki kuko yacuranze neza kuko yafashe mikorofone akaririmba bakamwita ariko uyu munsi mu mezi anashize hakaba nta n'uramuhamagara my son yagiye he rya zina ryiza ryari ku munwa ririhe wabwiraga ngo ni daughter wa daughter ari hehe ko atakigaragara washi plead ari hako ushobora no kubutamuzi wa mucuranze wo mu rusengero ashobora no kubataza ahamagarwa kuko icyo yagomba icyari akeneweho ntabwo gihari ntabwo gihari ni ukuvuga ngo bene uyu muntu byagizeho ingaruka uwitwaga my son my daughter uyu munsi bitakikunda kuko agaragara uyu munsi yakuyemo isomo azabona ko ibyo yari arimo atari ukuri noneho bimuha undi mwanya wo kwitwara ariko no kumenya uko agenda mu rusengero noneho tugaruke ku bitaramo by'uyu munsi mu gihe cya covid mu gihe turimo cy'uyu munsi cya covid insengero zifunze igihombo gishobora kugaragara ahantu hamwe gusa gishobora kugaragara kuri ba bahanzi bajyaga kuririmba ahantu bakabaha ituro cyangwa bakaba babasezeranije ko bagira icyo babaha bene uwo muntu niba ariko akazi yari afite konyine ariko kintu yakoraga gusa hari abo dufite se bateye gutyo ko bose babihakana oya barahari nuko batemera nta n'umwe muri bo ubihakana uvuga ko wenda kuririmba bikora nk'akazi ngo ni umurimo w'imana nicyo cya kibazo cyo kutagira ukuri kweruye nicyo cyakibazo cyo kutagira ukuri kweruye ariko abahanzi benshi barahari badafite akazi batungwaga no kujya ku wa kabiri kuririmba ahantu ku wa gatanu kuririmba ahantu ku cyumweru bamutumiye muri iyo konseri bamutumiye kandi bakamuhererwa amafaranga nk'uko hari n'undi uca ibiciro akavuga ati ngewe kugira ngo nzaze muzampa 100,000 muzampa aya n'aya bizagenda gute n'utayaciye ariko akaba azi ko byibuze bazamufungira amverope irimo 30, 20, 20 tusa ntazi bene uwo muntu umeze gutyo wafite igihombo wene uwo muntu wari ufite gutyo wari usanzwe atunzwe n'ituro rivuye mu rusengero kuko yaririmbye kuko yagiye hanaha cyangwa wa mutoza watozaga amakorari uyu munsi amakorari ntahari ajya kuyatoreza atari bujye kuririmba ntacyo yamumarira bene abo bantu bafite igihombo bafite n'ikibazo uwiteka barengera ariko mu rundi ruhande nta gihombo nabona ko umuntu ufite ikirere cyo kwizera gukomeye nta gihombo kiriho indirimbo zo kuramya arazumva ku maradiyo ku mayutube muri telefone ye arazumva ese ubundi izi ntego wenda zayama tujye nko ku makorari izi ntego koko zo gukora ibitaramo by'ivugabutumwa izi ntego zo gukora ibitaramo by'amafuna bya lonshi iki kintu nicyo nyamukuru amakorari aba yakagombye gukora cyane gukusanya ubutunzi mu buryo runaka cyangwa harimo izindi nyungu zishe ikintu cyari gikomeye cyakorwa cyane nk'ibitaramo by'amavuna byaba ari byiza kuko nujya kuvuna ntabwo uzagenda ubwira umuntu ngo tura ngo gura na sidi birakorwa se koko ntabwo bigikorwa ntabyo mbona ariko kubera iki bose bari muri izi nzu zikomeye z'ibyumba biberamo ibitaramo batakijya ahandi mu cyaro bajye Nyabushari bajye hehe bamuhere icyumweru basenga ku misozi bavuga ubutumwa bamanuke bajye baza nimba bagiye ku wa gatanu ku cyumweru ku wa gatandatu barare ku musozi cyangwa barare ahantu muri sare basenga ku cyumweru babyuke bavuga ubutumwa bwiza kubera iki bose bari mu mahoteli akomeye mu mahoteli si cyaba ari icyorezo ni indwara ni virusi kuko Kristo ntabwo yigeze yimenyekanisha ku bantu bari mu mazu akomeye no mu mijyi ahubwo kuri rubanda ruseseka kuko nawe ajya kuvuka avukiye mu kiraro cy'inka hanyuma ba bantu batari mu mahoteli ba rusizi ba hehe hehe hatari amahoteli afatika ntabwo bazabona agakiza ntabwo bazabona impemburo ziturutse mu ndirimbo ni ukuvuga ngo ni indwara ikwiye kubaho igucika ikanarwanga ibi ntitunabivuga abantu ntibakabyumve nabi bumve ko ari ikindi no hari ibintu biba bikwiye kunengwa bikavaho bigahabwa umurongo iyo umuntu akoze neza arashimirwa ariko yakorana nabi uzamukebura ariko baravuga ngo Yesu yarababwiye ngo bagume mu murwa
umurwa yavuze ntabwo ari Kigali by the way bakitiranye ibintu umurwa Yesu yavuze hari abantu inzara izicira muri Kigali ngo tugume mu murwa ngo abantu ngo tugume mu murwa kandi ashobora kujya guhinga ibintu bigakunda inzara ikamunomba ikamurangiza ngo nagume mu murwa ntabwo uyu murwa wa Kigali na Huye na Nyanza ari kuvugwa umurwa wavugaga ni umurwa wo mu kirere cy'umwuka Kristo yavuze tuzamusangaho ntabwo ari Yerusalemu yaka kati ni Yerusalemu cye rero iyo bavuze ngo tugiye kujya muri hotel tujye muri dafu tujye muri serene tujye Marriott wa muntu udafite uburyo azagera kuri Marriott azagera nti wa muntu uri kure akwiye kubona ubutumwa gute wasanga ubutumwa wenda babushyiriye abari kuri rwa rwego nanone kereka imana wenda yubu yarababwiye ko ari imana y'insirimo hari imana ebyiri hakaba ari imana y'insirimo izaza kubwirirwa akaba ni imana y'intene y'inturage ariko imana nzi data wa twese ni umwe ni Kristo abereye maso abereye mwiza ku muntu wariye wese umukire uwo mucyaro uri mu mujyi w'ibifatika mu rwego rw'igihugu abo bantu bakwikugizaho ubutumwa ntabwo ibi bintu covid ije ariko sohora ku bintu byinshi ntabwo abantu bakenewe gukora ibitaramo hari dini rimwe ryigeze guca ibitaramo mu mahoteli uretse ko nabo batabiciye kuko yari ishyaka ryo kugira ngo abantu bavuge ubutumwa hariho hose yabiciye kuko kugira ngo batajya gukomeza gutanga amafaranga menshi mu masare kandi wabo batayabona icyo kibazo kana warubatse amahoteli bafite n'insenga amafaranga ari kubacika igihe sere nagiye n'ahandi oya turababujije ntazagirongera kujya gukora ntabwo ari inyungu n'ishyaka ryo kugira ngo abantu babwirwe ubutumwa bwije nubwo uko bari bakabona amafaranga ari kubacika ari kubacika hanyuma Gilbert wenda tukiri kuri iki ngiki cyarakoze cyane si Vincent ok reka turebe noneho ibyo byuho biri mu gutuma izo ntego zitagerwaho byakagombye gukemuka gute se wowe ibyo byuhura bibona yuko ibyo bagamije bisa naho atari ibyo bagamije nshingiye ku byo Stevenson avuze bigaragara yuko ibyo byuho bihari sibyo wenda bitwikira iryo kote bitwikira ikote rimwe ariko bagakora ibindi bitandukanye n'ibyo byakagombye kuba bikorwa ariko wenda icyakorwa nuko iyi covid yagatanze umurongo nuko ni kwa kundi cyo gusubira inyuma abantu bakugira ngo basimbuke neza nukuvuga ngo ibi bitaramo ahubwo nibagaruka byongeye kubaho bakagombye guhagarara kuri izi ntego bakagombye guhagarara cyane cyane ku kimwe cy'amavuna abantu bongere basangwe aho bari mugende mu mahanga yose ngo kiriya gikorwa cyo kugenda noneho nubwo byahinduwe biza nimuze ngira ngo ubu butumwa bwabaye nimuze ntabwo ari nimugende ni ukuvuga ngo rero abantu bakongera bagasangwa hariya nimba ari amakorali nimba ari abavugabutumwa bajye hariya hasi umuturage ababone baganire baganirije ijambo ry'imana bamenyeshwe Kristo bamenyeshwe ubutumwa bwiza nicyo kintu cya mbere noneho icyo twavugaga cyo kuvuga ngo hariho igihombo ntabwo ndibuze kubibona nk'igihombo kuri njyewe ahubwo ndaza kubibona nk'inyungu yo kugira ngo abantu bongere kwisuzuma umwanya wo kwisuzuma wo kwitekerezaho bakabona ibintu bipfa bakabona ibintu bikira ese niki cyakosorwa ni gute twabikoramo cyane cyane wenda nk'ikintu tuzagarukaho ariko icyo nahita ngikomozaho ni ukuba bamwe mu bantu bakangutse tumaze kubona abahanzi bo bakangutse cyane bari no kubyaza umusaruro bari gukora morning shows bagakora morning breakfast shows biri kubabyarira umusaruro bo bari mu kazi ntagiyemo batabwo nibwo bazamutse cyane kurushaho sibyo ariko tujye kureba se amakorali ari gutekereza kubyaza umusaruro opportunity ihari ya social media online kugira ngo isi igiye kutwerekeza ahantu ibintu byose biri buze kujya muri online nimba ari album kuvuga ngo abantu ngo bakoze ngo launch ngo yo guhamagara abantu ngo nguze ngo nimwitange ibitaramo biri bigiye kujya bibera ku ma YouTube korali korere muri church yabo bajye kuri YouTube ba streaming live hanyuma ziriya views zibigira umumaro zitanga umumaro ku buryo bwombi bigira icyo bitanga kugira ngo utange ama miliyoni 10 nangahe yo gukodesha sale yonyine usange watishoye miliyoni 30 kugira ngo igitaramo kibeho winjize 10 usange ko ari ibintu none se babagamije kwinjiza Gilbert majorite babagamije kwinjiza nshuti yanjye ikigaragara gifatika babagamije kwinjiza babiri ari inyungu none se washora gutyo gusa ngo uri gucuruza ubutumwa bwiza ubutumwa bagomba gutangira ubu no bakoze mu butunzi se zitangwamo rero uhamagara abantu ubahereze se uzi bagurishe hamagara nimba ari uguhereza abantu kugira ngo ibihangano bigere kuba bahamagare cyangwa uboherereze
Ningoga se ngo bahamagare ngo baze urashaka kuvuga ko amakora araba ari mu bucuruzi. No, ni ubucuruzi byo kubanga. Ese kuvuga naga ariko ngende kuvuga. Ese harakantu harakantu yara. Ubucuruzi ase ni. Harakantu Gerberi yara. Ese ni commerce ndaguha umpe. Ari kintu isa ari kintu gato. Ubucuruzi bwa ba. Harakantu gato ya Gerberi anyubukije. Ivuga butumwa ry'uyu munsi ni muze ntago ari tugende. Ntago ari mugende. Kandi rivuga ko mugende mubwiriza abantu. None uyu munsi uravuga ngo ni muze tubaho ubutumwa. Ni muze tubaho. Icyo nacyo kibazo kigihari kuko abantu bahora bibwiriza. None bakibwiriza wenda sinzi nimba wenda nibyo bibwiriza bitanga umusaruro. Kuko habamo no gutenga no kugira ute n'ibindi n'ibindi. None se murahora mubwirizanya mubwirizanya ku cyumweru kwa gatanu kwa gatatu kwa kangahe buri giye mubwirizanya mwebwe. Ni ryari ko tutabona musohoka? Mugende. Mugenda mugenda kubwiriza no fete tuzamatera tugurugero wenda tuzamatorero kugira ngo korali sohoke kuvuga ubutumwa ni kibazo kurutuko ahubwo yasabwa ahubwo yahanirwa kutagenda ubundi twakagombye kumva amatorero ahanira abantu kugenda kutagenda ubundi aba ikosa no kutagenda kuvuga ubutumwa ariko guhandirwa ko wagiye kuvuga ubutumwa nicyo kibazo ahubwo no gucurika ijambo ry'Imana ni kwa ngo uhaniwe ko wagiye kuvuga ubutumwa tuzi hano bamwe mu matoraniro mu matorero Yesu rwose tuzi neza yuko abantu bajyamo n'imbarwa kuba Sivensoni wajya kubwiriza muri iryo torero ntikizira kikaziririza cyane sibyo ariko ntisubundi kwereka iki kibikizira korari runaka yagiye mu idini runaka no urumva bambari gukoresha ino terme bambari gukoresha ino terme ariko burya amahame y'amadini ntatandukane n'amahame y'amashyaka ntawe yabitandukanye ni nk'uko umuntu n'ubundi ishyaka runaka rifite ihame ryaryo rigenderaho n'idini ryaryo rifite ishyaka amahame rigenderaho rero kuba idini rifite amahame runaka rigenderaho ntabwo ndiveba ariko ni mwisi y'umubiri ese ubundi kuki bagira amahame atandukanye bakorera umwami umwe cyangwa bakorera abami batandukanye ibyo birabikwereka ibyo ni uko kuri aho hantu niyo mpamvu ari icuruza rishingiye ryambaye ikoti rya bibiliya rya bibiri kuko ni ubucuruzi bwambaye ikoti ni ubucuruzi bwambaye ikoti rya bibiliya ese niba nibyo niba hondi niba ndi muri EPR nkaba numva ndi Kristo ndi kuvugwa niba ari Kristo uri muri EPR kuko njya gushinga Dani Church niba ari Kristo umwe tuvuga kuko njya gushinga Dani Church nagira muri Dani Church nkajya gusinga Isha Church kubera iki niba atari ubucuruzi bwambaye ikoti ya bibiliya wenda kugira ngo abantu banabyumve neza sinyungu za rubanda ni inyungu kugira ngo n'abantu banabyumve neza wenda bakurikiye ikiganiro ukuri kutavugwa mu madini niki ijambo ry'Imana nk'abakuzi b'Imana turi kumwe ahangaha ijambo ry'Imana ribivugaho iki icyambere ijambo yaravuze ko ijambo ry'Imana ratubwira ngo mumenye yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wanjye uwite kuri ubwo bumenyi mu bugire ubwo bumenyi babantu babwira abantu rero batinze muri ibi binyubako bya hano byubakishijwe ibyondo n'amabeto n'amafera beto n'ibintu byinshi nibyo batinzeho nibyo bahaye agaciro ngo ni insengero nibyo bahaye agaciro noneho niba arizo nsengero ko zimaze ameza nezifungwa abantu twarapaganye ntabwo uyu munsi dufite Kristo muri twe ikindi nanone nakongeraho ni uko bibiliya igaragaza ko turi ingingo za Kristo twebwe turi ingingo Kristo niwe mutwe ni ukuvuga ngo iyo mbonye umuntu nk'urugingo rwa Kristo yaba ino yaba ugutwi yaba iki icyo ari cyo cyose wenda ngerageje kuko Pawulo yabifashe nk'igishushanyo ni ukuvuga ngo urugingo rwa Kristo ntabwo bishingiye ku cyo ruri cyo ntabwo bishingiye ku aho ruri ku aho ruteye ahubwo twese turi urugingo rumwe dufatanyiriza hamwe rero ni ukuvuga ngo icyo waruvuze ngo baba bafite abami batandukanye ni ukuvuga ngo bari ku bice bitandukanye turi urugingo rumwe ku mutwe rufite umutwe umwe umutwe uturiho cyangwa umutwe duteyeho niwo udukontorora ntabwo tugengwa natwe ikibazo nakomeje nanjye kugenda nibaza kuki dufite amahame atandukanye kandi dukorera imana ntabwo ari yo ushaka kubyumva wowe ushaka kubyumva wowe ko ari imana ibyo kuri aba bantu kuri guhari ni uko atari ntabwo ari yo
kuko ari imwe ntakabayeho n'amadini igihumbi nje ibi bintu mbyibaza wowe ndabwo n'abakuzi muri baratera karirimbo kavuga ngo turashima imana yatugize umwe nyamara kubgacu nitwari kumenyana uje muri ADEPR turashima imana yatugize umwe nyamara kubgacu nitwari kumenyana ubwo bumwe yabagize uko kuntu yabagize umwe umwe mu buhe hanyuma waburumwe wabuvuye wabuvuye muri Bethesda Holy Church ariko wagera muri ADEPR ngoro ngoro umupagane ntiro guha igaburo kandi urumukristo urabwiriza iyo mana ubwo urumva ikibaye ufite umubatizo kandi mufite umubatizo umwe muvuga Yesu umwe muvuga Yesu umwe umubatizo mu mwuka na ya mana rimuva mu yuhuza ariko ni ayo mahame impamvu afite icya itandukanyirizeho n'abandi kuki twaririmbaga ngo yatugize umwe twagera mu idini bakamvangura ngo ni umupagani mfite imizi niyo mpamvu ari rya curuza ryambaye ikoti rya bibiliya kuko umucuruzi wese mu isoko agira uko areshya abakiriya be Gilbert niki ijambo ry'Imana rigufuga nicyo kintu cya mbere narimbaje kukubwira yuko ubumwe bwacu bushingiye ku kuba Kristo ariwe mutwe hanyuma twiyo tukaba ingingo ze nimba rero turi ingingo za Kristo twakagombye kuba dufite ubwo bumwe sibyo twakagombye kumva icyo ngicyo rero noneho rero tugarutse wenda kuri topic twari turiho yo kuvuga ngo ese hari igihombo kuba nta bitaramo biriho muri iki gihe cya COVID-19 mu by'ukuri njyewe mu mboni yanca nk'uko mbibona nta gihombo gihari kuba nta bitaramo biri kubaho nta gihombo gihari ahubwo byakagombye kuba inyungu yo gutekereza kongera gusubiramo abantu bakareba ubundi buryo bashobora kuba bakungukamo kuko n'ubundi icyo bashaka ni ukunguka icyo navuga ni ukuri kuko Kristo turamya ntitumuramisha ibifatika tumuramisha umutima icyo kintu cya mbere kandi imitima yacu iracyari kumwe na Kristo mu bihe byiza n'ibibi turi kumwe nawe turamuririmbira mu mutima si yamana badukangisha ngira kwica ngo ngikureshe ivanze ngo kudukanga ngo no muri ibi tutajya mu materaniro mana wantereranye ngo turayihimbaza kandi bongere banamenye ko kuramya Imana atari ukuririmba si ugusirimba si ukuririmba ibituje si ukuryama hasi ntabwo ari icyo ntabwo ari icyo umuramyi mu kamvuga ijambo rikomeye umuramyi ntabwo ari umuririmbyi si umuworshipu pastor umuramyi ni umuntu wese wakiriye Kristo uzi gukora ibishimwa n'iby'Imana ishaka ibyo umuntu rero wese mu gihe cy'uko ari muri iki gihe nta gihombo gihari kuko batari guterana nta gihombo gihari kuko nta ndirimbo zihari ziri kuboneka kuko indirimbo nshya zirasohoka abantu turazumva abantu turasenga ijambo ry'Imana rirasohoka abantu baryumva nta gihombo gihari ahubwo abantu barushaho kwiga cyane iki kinyago kizarangira abantu bafite amasomo bagize bafite bagage cyakora hari igihombo reka nanone turebe hari igihombo ku babikoraga nk'ubucuruzi bapfa kose nk'aka kundi nabivuze nyine ni ukuvuga ngo ku babikora nk'ubucuruzi bwo barahombye kubera ko imbehe yabo hari abahanzi imbehe yubamye hari amakorari imbehe yabo hari abacuranzi imbehe yubamye ariko ubundi reka turebe ni wavuze Danny Gilbert wavuze ko ari ubucuruzi cyane mu makorari ubu ntihashobora kuba harimo abacuruza mu makorari harimo n'abandi biririmbira no bivuga ngo harimo abandi biririmbira uko niko kuri guhari hari abantu rwose batazi niyo biva niyo bijya kuko menshi mu mafaranga anaboneka muri ibyo bitaramo aribwa n'abantu bake ni timu z'abantu bake mu matsinda makorari amafaranga aribwa n'abantu bake impamvu ari inyungu ni bangahe usi bamaze kuba imibare yose wenda ntatunze urutoki bagiye bavuga ko bambuwe bari amafaranga bakakota ku iposhi bambuwe bakanatukana ese ibyo tuzi umuhanzi wibwe miliyoni zingahe umuhanzi watumiwe bari bumuha agafaranga baramupyeta ntabwo ndona hari ikintu ntari kumvamo kuba umutwe w'abaririmbyi kuba hanze ho nabyemera umutwe w'abaririmbyi ugizwe n'abaririmbyi 80 hashobora kubaho lonshi akaba kugurisha amasede akabaho guturisha akabaho ibyo byose hakagira itsinda nimba ari komite cyangwa abantu batatu cyangwa bane bari muri iyo komite bakajya barya amafaranga wa muririmbyi wa hasi atari ko niko kuri nshaka no kugira ngo nabwo nibyo bibaho kuko icya mbere nibo bategura ntabwo ari kurari aho mwagiye gutegura ntimwari muhari itsinda ritegura ni rimwe icyo rikora ni ukugenda rikabwira baba icumi bari gutegura bakabwira 70 umbwiye muri 80 70 bakabwira ko bakeneye amafaranga aho bayakura ntabwo barabwira ati tugiye gukora launch ikeneye miliyoni 30 ntibashobora gukora launch zitaraboneka kora ntishobora gukora launch
bakeneye miliyoni 30 zitaraboneka baritwerereza bagakoresha dukomite tw'abaterankunga baterankunga nimba ari kuri momo boherereza perezida boherereza ntabwo boherereza ku matelefone yose ngo bajye gutanga amaraporo icyane ko urayisubwiye ngo n'abakristo ngo barakijijwe ngo ntibabeshya ngo ntibakambura none n'icyo kiba na realite ibihari ni uko amafaranga yinjizwa mu malonchi y'amakorari aribwa cyangwa ajya kuma mu maboko y'itsinda y'abantu bakiri ni namwe mu makorari agara amwe ni majori ni benshi cyane cyane ko na perezida batoye twenda tuzabigaruka perezida watowe nini rusanga afite amafaranga ntabwo rusanga afite ubumenyi Ibyo wenda tuzagenda tubigaruka Kinga TV mukore subscribe tuzavugerageza kugenda tugaruka kuri uko kuri kutavuga ku madini ariko tugamije kubaka kugira ngo wa Kristo wo hasi wa mu membre wa eglise runaka wo hasi abashe kuburenganzira bwe mu by'Imana tazi bya de amenye mu by'Imana bwo bareke kurata imyaka buryo bw'umwuka bareke kurata imyaka abantu bumve ko turiho kugira ngo dusenye ahubwo turiho kugira ngo umuntu tugaragaze ukuri gwara abantu bakurikire Kristo hasi babe naho ngaho turiho kugira ngo dusenye tugomba gusenya ibintu bibi tukubaka ibishya ariko tugende nanone mu ijambo ry'Imana Stevenson hari kintu Jiberi yarari kuvuga yensista atsikamira shimangira yuko iyo mismanagement iriho mu makorari iriho wowe nkawe umuririmbyi mutoya wa mubyeyi ucuruza gataro wa mubyeyi ucuruza ushati wihinga gashaka amafaranga 500 cyangwa 1000 cy'umusanzu wakorara kata uburenganzira bwe bube ubuhe muri korari kugira ngo amenye imikoreshereze y'amafaranga ese kaga sanzu twatanze byagenze gute cyane ko ari nabo batabibwira amenye uburenganzira bwe kandi ivuge mu buryo muri ibi bintu turi kwita ngo by'igihombo bisa nkaho ari mu bucuruza ya mezi kwa gatanu kwa gatandatu n'amezi y'ibiterane yarakagombye kuba arimo uyu muntu azamenya uburenganzira bwe kandi ivuge mu buryo bubiri hari abantu bajya mu baririmbyi mu makorari kuririmba badafite n'impano batanaririmba ariko babikunda gusa aba bantu babijyamo ariko babikunda gusa ariko badafite ubushobozi bene uyu muntu atangira ku munsi wa mbere wa korari akomereka akarangiza repetition akomereka akarangiza iteranira akomereka korari konseri karangira akomereka akahinduka ubuzima bw'igikomere hari inama ya mbere nabwira bene aba bantu aba bantu bajya mu makorari badafite impano zizatuma bajya kuma mikrofone ngo bavuge icya mbere icya kabiri badafite amafaranga afatika bazatanga icya gatatu badafite imirimo ikomeye mu idini aba bantu nabagira inama yo kuva muri korari bagafashirizwa mu iteraniro rusange bakumvira ku maradiyo kuko ubuzima bwabo buzabarangira igikomere nawe niba udashoboye gufata mikorofone ngo uririmbe ukaba udashoboye kwitanga uwo musanzu ukaba ubikeneye ukaba udafite n'amafaranga atuma wagura uniforme ukaba udafite uburyo uzakora muri sorti butazagenda ugasigara ni ubuzima bw'igikomere buzakubamo muri korari urinde kandi wagenda ugafashwa n'abaririmbyi kuko n'ubundi aho uhagaze inyuma urafashwa ubekinga ntutera ntugira iki nta kindi wakwigira mu rusengero mu batera aho bita ngo ni muri korari nkuru ukicara ukaririmba ugasenga ugafashwa kuruta uko ujya mu buzima bw'igukomeye utabashije impano ntabwo uri ari kurimba tumenye naho impano zacu zijya icya kabiri nababwira bene aba bantu ntabwo bazwi ni irema enkone niko twageraga mu mibare twajyaga biga ni umuntu ukenewe uhari adakenewe utibukwa yageze aho kutibukwa ushobora kurwara ukwezi kose amezi atanu ukabora ntazagire umenya ko ntazagire no guhamagara cyagikomera kandi rwo kirushaho kuba kinini wahamagara umutoza wawe dirija cyangwa president ngo urinde ko nakumenye ntafite umwanya wo gutunga nimero yawe kuko ntabwo uri umukire ntacyumariye korari watubabariye ikiganiro kikazagukwacyo bimwe mu bikomere biri mu makorari bimwe mu bikomere mu baririmbyi ikigaragara cyo hari ibintu byinshi abantu batakivugira hari ibintu byinshi abantu batakibonera byose ariko kimwe mu bintu biriho hari ibikanesheje icyo rero twari turi kubona twari turi kuvugaho twari turi kureba ese koko mu by'ukuri ko covid yahagaritse ibintu byinshi cyane hari ibitaramo hari ibiki ariko se mu by'ukuri nta gihombo twabonye mu by'ukuri ko nta gihombo